indirimbo ni ya Bruno Mars na Lady Gaga yitwa Die With A Smile. Njye nitwa Kai Proctor. Ati njyewe nakangutse mu nzozi zanjye, njye nawe tugomba gusezeranaho. Ntabwo nari nzi icyo byose byasobanuraga, ariko ubwo nabayeho nibwo namenye ko aho uzajya ariho nanjye nzagukurikira, kandi nta muntu n'umwe wansezeranyije ejo hashize nk'uko wabikoze. Niyo mpamvu nzagukunda ibiri joro reka bibiri joro. Yabaye isi iri kurangira, n'iyi si yaba iri kurangira, nshaka kuzaba ndi iruhande rwawe. Niyo ibirori byarangira, igihe cyanjye nawe ku isi kigakomera, nakifuje kuzagufata mu biganza akanya, hanyuma nkapfa ndi kumwenyura. Niyo ndirimbo n'iyi si yaba iri kurangira, nshaka kuzaba ndi kumwe nawe iri kurangira. Yo njye nitwa Kai Proctor. Naburiye mu magambo y'urusaku, noneho ntabwo nshaka kongera gukora ibi bintu na rimwe, kubera ko urabizi icyo usobanura kuri njyewe. Urukundo rwacu nirwo rukundo ruzima umuntu yarwanira. Aho uzajya hose nzagukurikira, kubera ko nta muntu n'umwe wigeze unsezeranya ejo hazaza nkawe. Rero ndi mu rukundo, kandi ndagira ngo iri joro tubikore iri joro. N'iyi si yaba iri kurangira, nshaka kuzaba ndi iruhande rwawe. N'iyi ibirori byarangira, hanyuma igihe ku isi turimo kigakomera, nshaka kuzaba ngufashe ikiganza hasi akanya gato, ubundi nkapfa ndi guseka ndi kumwenyura. N'iyi si yaba iri kurangira, nshaka kuzaba ndi iruhande rwawe.